Hello friend. Uyu munsi ngiye kubereka ahandi hantu ushobora gukorera amafaranga. Abantu mukomeje kunyandikira mu nyishyu za video zivuga ahantu bakura amafaranga ariko ndagira ngo mbakwereke. Hari video mperutse gukora ku itariki ya mbere kwa kane mwanze kuyireba. Niba mwaragize ngo nababeshye ko yari itariki yo kubeshya ntago ari byo. Nimugende muyirebe. Uyu munsi rero ndashaka kukwereka uburyo ugiye gutangira business yo kujya uranguza abacuruzi. Nta kundi kuntu bigenda. Hari company yitwa Kasha abatuye muri Kigali mushaka kwa muyizi. Icuruza ibikoresho by'isuku, ama papier hygienique, za kiriya za super, ama pads, ama sabune, amavuta, ibikoresho byose bijyanye n'isuku, ama pampex y'abana, ibikitaje bikwereke. Ni kuvuga bakora delivery. Ni company igenda ikagura ibikoresho by'isuku mu yandi makampani bifitemo imigabane nko muri Surufo yarangiza ikazajya noneho yo ibiranguza ku bakiriya ariko ikabideliveringa ibyo bigera aho umuntu wakoze order abisabiye rero hagati maho ngaho kugira ngo bigere ku bisabye ndetse na Kasha harimo ahantu wakura amafaranga ndaje nkwereke uburyo bigenda urabona hari uburyo ushobora kugenda ukabaza umucuruzi wenda se amara y'abagabo amara y'abagore ayafatira ngahe iyo yagiye kuyarangura yamara kukubwira uko yafata ukamubaza se wenda mamirovu uyifata gute akakubwira sante si sabune za santu zifata gute akakubwira amapads se yo uyarangura gute akakubwira warangiza noneho ukaza kuri urubuga nyewe ukwereka urubuga rwa Kasha Kasha Rwanda Yes ukaza kuri uru rubuga ukareba noneho bya bicuruzwa wagiye ubaza umucuruzi akenera turebe Yes nk'iyi ni isabune Mer White Soap uri kubona ko ku rubuga rwa Kasha bagaragaza ko bayitangira 1600 iyo ari piece imwe oya piece 10 uvanga iyo uguze piece 10 bayiguhera 1600 ugiye ku mucuruzi ari usanga hayirangura mu mujyi ayifatira hejuru y'aya mafaranga kandi yanigiriye mu mujyi noneho ahangaha rero niho utangira gukura inyungu ubaza ibya biciro wabajije urabifata ukabigereranya n'ibyo uri kubona hano ku rubuga rwa Kasha warangiza ukumva amafaranga wazajya ufataho sibyo ukagereranya nayo umucuruzi yakubwiye abifatira wowe iyo usubiyeyo ukambwira ko wabimuhera ku mafaranga make ya kuruta yabifatiraho yagiye no kubyizanira atangira kukumva ikindi kiza kiri hano kuri urubuga rwa Kasha nako muri Kasha ni ukuvuga ho iyo bakoherereje ibi bicuruzwa watumye nkuko nakubwiye ko bakora deliveringi babirimo na fakture ya IBM ntabwo ari ibintu ugiye gukora wenda ngo ube wakiteranya cyangwa se wabihuriramo n'ibibazo oya uvuga ibicuruzwa bije biba birimo na fakture ku buryo ukora na business n'abacuruzi mu buryo bwemewe icyo ukora rero ni iki umucuruzi yamaze kukubwira komande wowe wazamuzanira uhita uza hano kuri uru rubuga ukodaringa ntabwo ari byo gusa ushobora no gukoresha n'agatelefone gato ugakoresha akanyenyeri iyo ukanze akanyenyeri 911 urwego ubonamo serivisi zitandukanye ubonamo nako ibicuruzwa bitandukanye n'ubu uhite ubigerageza urebe uhita ubonamo ibicuruzwa ushobora kodaringa iyo ushaka wenda nko kodaringa wenda tuvuge nka meru irasabune ya meru y'umweru ushobora kutayibona hafi ku rutonde icyo gihe ushyiraho icyo ubonye kuko mukanya gatoya umukozi wa Kasha araguhamagara uke ugakonfirima oda yawe iyo aguhamagaye rero agubaza nimba ushaka kuba wahindura oda wari watanze ugahita uyihindura rero ubu nibwo buryo bwiza murumuna wawe mushiki wawe utari ufite akazi cyangwa se nawe nimba utari ugafite ugiye gutangiza amafaranga makeya uhereye ku 10,000 urayazamura ibi nanjye narabikoze mbikoresha 20,000 nanabigujije ariko amafaranga akazamuka hano rero ikintu kiza kibamo nari nibagiye kukubwira nuko muri Kasha bagira promotion iyo uguze ibicuruzwa
kugera ku 2800 bagupfunyikiramo n'ikiro kifu iriya ya sosoma ibivanze n'isukari. Kiriya kiro kifu hano ku isoko kiri kugura 900 hagati ya 900 n'2000. Uko udarinze ukarenza 2200, urumva ko hazamo ikiro kifu. Iyo fukayo nayo ni ushobora gukorekitinga ugashyira hamwe ukazajya uyigurisha ugakuramo amafaranga. Ikindi hari promosiyo zijya ziza nko ku muntu uguze bwa mbere simukadi ihashyeho bwa mbere ugasanga barayigabanyirije 10% cyangwa 20%. Nanone bagira promosiyo yo kugabanyiriza umuntu iyo ibicuruzwa aguze bigeze ku 100% bahita mukuraho 10%. Urumva ko uko ugenda ushaka abakiriya aho ngaho mu gakaritsi utuyemo ukabazanira ibicuruzwa byinshi niko ubonaho inyungu y'umurengera. Niba ukunzi iyi business ugiye gutangira kanda subscribe utazacikwa n'ibindi by'ubutaha. Ndagushimiye, ndabakunda cyane, ciao.